Mumeze neza abakunzi ba Hot 250 TV, reka mbifurize ibihe byiza, mbifurize koga neza, mbabwira nti karibu mu gikoni cya none. Uyu munsi tugiye gutegura umureti w'ibigori. Ese wari ubizi ko umureti w'ibigori ubaho? Ni umureti uryoha, ni umureti utagora kuwutegura, ni umureti wujuje intungamubiri. Uyu munsi rero niho tugiye guteka, niba utari ubizi cyangwa se ukaba uwukunda ariko utazi uburyo utegurwa, nguhaye ikaze muri video ya none uyirebe kugeza irangiye. Hanyuma niba utarakora subscribe nawe reka musabe ukore subscribe. Nitsi zitaye bitandira gukomeza kurinda umugabo namusanze mu ndacengerwa z'Ibunyabungo. Intore zifashe waho nduwagerukiza ngabo. Genda umuhanzi udahandane twa nzinzi wanzigiye narenda rya nkaryama nkaryongora. Maze ndaba ntariye nkangana uruzanjyana. Yemwe we genda aho turatsinze. 250 nukuri ndabemeye. Turakwereka ibirungo turi buze gukenera cyangwa se ibikoresho tuza gukenera. Turakenera amagi, nubundi witwa umureti kubera haba harimo amagi. Dukenera ikigori gihiye, dukenere poivro y'icyatsi, inyanya, seleri, igitunguru gitukura ndetse n'umunyu. Ibikoresho rero iyo tumaze kubibona turatangira tugategura rya funguro ryacu ari wo umureti. Tukaritegura dukata ibikatwa, hanyuma ndabereka ukurikire wowe uko ngenda mbigenza, nawe abari kuzabigenza nujya gutegura iri funguro. Duhera ku gitunguru gitukura tukagikata muri ubu buryo. Igipande kimwe cy'igitunguru kiba gihagije. Iyo tumaze kugikata rero igitunguru turacana, tugafata ipanu tugiye gutekaho umureti, tugacana, tugategereza ko aya mavuta ashya. Hagati aho igitunguru turaba tuyishyize ku ruhande. Ubu ni uburyo rero bwihuse wateguramo umureti w'ibigori ukaba uryoshye, kandi umuntu wuriye akakubwira ati ntabwo nari nzi ko umureti w'ibigori ubaho, nanjye ubutaha nzawutegura. Umureti uba uryoshye, nawe uzabigerageze uzambwira. Amavuta amaze gushya, dufata cya gitunguru tugashyira muri ya mavuta ndetse na poivro. Dutegure inyanya. Inyanya nazo turagenda tuzikatamo duto duto. Inyanya nazo turashyize ku ruhande, tubanze tureke cya gitunguru na poivro bimere nkaho bigiye gushya. Mu gihe rero dutegereje ko bishya, turafata cya kigori tube tukizungurira ku gasahani ku ruhande. Kugira ngo tubanze dushyiremo inyanya. ibigori
nabyo turashyira muri rwa ruvange. Niba rero usanzwe ukunda ikintu bita ikigori, wajya ubikora nk'umureti ukaryoherwa. Noneho wowe ukunda n'amagi rero bikaba akarusho, amagi yahuye n'ikigori biraryoha cyane, bikora ifunguro riryoshye rimeze neza. Hano rero bigeze, turashyiramo n'umunyu muke kuko no mu magi turaza gushyiramo undi, hanyuma tuvange. Murabona ko inyanya zamaze gushya, ni nziza kugira ngo tuze gushyiramo amagi. Amagi rero nayo turayategura ku ruhande. Hano rero iyo tugeze ahangaha tumaze gufata ya magi twayakubise ameze neza, tuzaho kongera muri rwa ruvange muri ubu buryo. Ugenda ukoresha ifoke kugira ngo amagi yacu agerweho n'umuriro yose kandi yivange na bya bigori gutya gutya. Uburyo rwose ahantu hose haba hari izi mboga hakaba hari n'amagi. Ugenda ubonamo amagi, ikigori, ubonamo n'izi mboga. Turategereza akanya kugira ngo uruhande rwo hasi rushye, nirumara gushya turubura n'urundi ruhande rwo hejuru narwo rujye hasi kugira ngo hose amagi aze kuba ahiye. Genda wegura gutya witonze ngo wumve ko amagi yageze hose. Hanyuma mu kwegura rero turakoresha isahani. Dukoresha isahani tukagira gutya tukubura, urabona ko hasi hahiye, tukongera tugashyiraho gutya ku rundi ruhande rwo hejuru. Hano ugenda ugabanya umuriro kugira ngo wa mureti wacu utaza gushirira. Urabona ko hano wendaga gakuncika. Tegereze amagi ashya. Amagi iyo yamaze gushya ugira gutya n'ifoke ukabona ko atakiri kuza hejuru, nibwo uvuga uti umureti wanjye uhiyemo neza, uhiyemo n'imbere. Turongera n'ubundi dukoresha isahani twubure turebe ko
no hejuru hahiye. Voilà, umureti wacu hano wahiye. Nyuma rero urazimya ubundi ukarura umureti wawe. Mama, Reka ndaje nguhereze, sibyo? Ndaje nguhereze, sibyo? Umureti umeze neza cyane, twawukorera dekorasiyo dushyiraho urunyanya nk'uko ubona bigenje, dushyiraho n'agasereri. Aka ni akadekorasiyo keza k'uyu mureti w'ibigori. Umureti rero wabonetse, turavuga tuti karibu ku meza. Kuto ni furusheti, hanyuma dukate wa mureti wacu. Umureti urabizi do, uba umeze nka pizza. Wabonye? Gutya. Ukongera gutya. Ukongera gutya. Ugafata isahani ku ruhande, ukabanza ugaha uyu muhungu witwa Melissa. Uretse ndaje nguheze. Ndaje nguheze. Ko bishyushye se Sherifu. Aya, twara ujye kurya. Genda wicare hariya. Genda wicare hariya ubanza urye. Hanyuma natwe rero turyoherwe. Turyoherwe n'uyu mureti. Dufata n'urunyanya n'umureti n'ikigori. Hano no kwibyinira. Uhuriramo n'igi n'ikigori ubundi ukaryoherwa rwose. Uyu mureti uzawutegure, numara kuwutegura wandika muri comments tubwire ukuntu wumvise umeze. Mwakoze cyane rero mwese kubana nanjye muri video ya none. Twize uburyo wategura umureti n'ibigori byoroshye kandi umeze neza cyane. Yakoze Kaboji ari ku buhanga bw'ibyuma, niwe uri kuri kamera. Namwe ndabashimiye, mbifurije kugira ibihe byiza. Bye.